nongiye kubasuhuza bwoko bw'Imana kandi nkomeza kubifuriza ngo amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Nkongiye gushimira Imana duhaye wa mwanya mwiza tuba twumvamo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezwaho nanjye Ineza John wite kugenda kano kanya n'ubundi izina rye nirihabwa icyubahiro. Reka tubanze dusenge n'ubundi tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, Imana isumba byose, tugushimiye ineza yawe n'imigambi yawe myiza mwami Imana ikomeje kugaragara ku buzima bwacu. Ugize neza kujya kuduha kano kanya Byiringiro bizima byavuye mu mugambi wawe, ntacyo twatanze ahubwo ni ineza yawe mwami w'abami, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Ngwino tuganirize, wongere uhembure ubugingo bwacu Mana biciye mu ijambo ryawe. Twongere twakire ubuzima, twongere twakire kubaho mwami, twongere kumva impamvu dufitiye izadufasha muri urugendo mucunguzi mwiza. Nyuma jyewe mbinduka igikoresho cyawe, ahubwo Mana ubushake bwawe bwo kugaragara bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Matayo tuza kuba dusoma ibice bitanu, turasoma umurongo wa 15 n'umurongo wa 15. Turavuga ngo ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira mu gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaze so mu ijuru. Dusome na none aya magambo, aravuze ngo ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaze so mu ijuru. Imana tubishime kandi nihabwe icyubahiro kubwira ijambo. Turi ku munsi wa gatanu, umunsi tuba dufiteho amasengesho. Rero tuza kuba dusengera mu ijambo rivuga ngo kuba amatabaza amurikira abandi. Imana kimwe dufashe cyane, ukwiriye kuba itabaza rimurikira abandi, ukwiriye kuba urumuri rumurikira abandi, ukwiriye kuba uzana abantu kuri Kristo. Imana ifashe cyane. Turaza kuba dusenga twininga Imana kugira ngo idushoboze kuba amatabaza amurikira abandi. Ni ukuvuga ngo mu gihe tugezemo dukwiriye kuba, kuko mwibuke ko Yesu icyo kintu yasize abwira Imana, azabwira ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza. Nicyo kintu twahamagariwe, ni ukwamamaza ubutumwa bwiza, ni ukuzana abantu kuri Kristo Yesu. Imana ifashe cyane. Ni ukuvuga ngo twagiriwe icyizere, twatoranyijwe amagana menshi y'abanyabyaha atayindi ntego, ari ukugira ngo twamaze ubutumwa bwiza, hanyuma tugire abantu tunyaga Satani tubazane kuri Kristo Yesu. Ariko kubera ko ari iminsi igenda migoye, nkunda kubabwira nti hari umukizwa bitewe ryagezemo. Ariko ntabwo bikwiriye ko mwene Data igihe cyose ubikoze ntibikore uko bikwiriye. Icyo gihe ntabwo uba wubahirije inshingano wahawe. Icyo usabwa ni uko ukizwa ahantu hose uri, n'ibyo urimo ukora byose Kristo akagaragara muri wowe. Imana ikugushije cyane, kuko icyo kintu twahamagariwe ni uko tuba urumuri ahatari urumuri, ni uko tugenda tukabasha kuzana amahoro aho amahoro atari, ni uko tugenda tukamenyesha abantu inkuru nziza y'agakiza, abantu bakiri mu mwijima, abantu isi iruhije, abantu baruhijwe n'ibyaha bitandukanye, hanyuma bakabasha kumenya Kristo nabo bakaza bakamwizera. Rero ukwiye kuba itabaza rimurikira abandi aho uri hose. Aho ngaho uri hari itabaza kugira ngo ubashe kumurikira abandi. Imana ikugushije cyane. Amagambo dusomye aratubwiye ngo ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Imana idufashe cyane. Urangwa kugira ngo ubashe kumurikira abandi, urangwa kugira ngo ubashe gutuma abantu bamenya Yesu, abantu babashe gukunda Yesu, urangwa kugira ngo ubashe gutuma abantu bifuza Kristo uri muri bo babashe kubaho nk'uko ubayeho. Kuko icyo kintu tubashe gutandukana n'abantu bataramenya Yesu ni uko usanga umukristo abafite amahoro, abafite ubuzima bayo butandukanye n'ubwo yabaga mu kera ataramenya Kristo. Rero aho ngaho uri umenye ko udahari kubw'impanuka, ahubwo hari kugira ngo ubashe kuba igikoresho cy'Imana, ubu hari kugira ngo ubashe kumenyekanisha Kristo, kandi atari ukuvuze cyane, ahubwo ibikorwa byawe akaba ari byo bivuga. Kuko ubundi ahantu hateretse itaraho cyangwa se hari urumuri, byange bikunde biramenyekana. Imana idufashe cyane. Ntabwo urumuri wishira nawe, niko ugomba kumenya yuko aho ngaho uri uhari kugira ngo babashe kumenya Kristo, abantu babashe kumenya uwo uriwe, babashe kumenya yuko
babashe kumenya ubuhamya bwawe ntibashe cyane babashe ubashe magambo ugaragaza impinduka aho ngaho uri kuko uri umwana w'Imana kandi uhari hitabaza Imana ibashe cyane. Umurongo wa 16 wavuze ngo abe ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza. Imana ibashe cyane, iri jambo rirakomeye, aho uri uhari kugira ngo ubashe kugaragaza imirimo myiza, hanyuma epfo akavuga ngo bahere ko bahimbaze so mwiju. Imana ibashe cyane, ndakwifuriza kugira ngo mwene data ube aho hantu ubi uritabaze. Imana guhindura itabaza mu izina Yesu, Imana guhindura urumuri, Imana guhindura umucyo, Imana guhindure icyitegererezo cy'ibyiza, Imana gushoboze kugira ngo ubashe kwambara imbaraga z'Imana zigaragaza Kristo. Rero dore ko tumwe dusenga, wenda rero twageze ducika intege, wenda rero twageze turadamara, rero twageze ngo turibagirwa, rero twageze ntitwajya mu ishinga y'Imana duhaye. Imana dushoboze kuba amatabaza mazima kandi amatabaza amurikira abantu. Nibyo dusenga ko dusenga uyu munsi twinjiye Imana ngo idushoboze kuba amatabaza, ntitube abatuma izina ry'Imana ritukwa, ahubwo tube abatuma izina ry'Imana ryubahwa, kuko iki kintu twahamagariwe. Imana idufashe kandi tugereza cyane. Reka dusenge Imana muri ubwo ijambo twumvise, hanyuma ndazi ko tuza kugira umugisha wo kubana n'Imana, kandi tuza kuza kunguka imbaraga, tuza kuza kubona Imana ihindura ubuzima bwacu mu buryo bw'umwuka. Iraza kubitwambika imbaraga, iraza kubidushoboza, iraza kubiduha gushyira amanga. Nicyo rwa kwifuriza, ntabwo dushobora kuba imbere y'Imana ngo tuhave uko twahaje, ahubwo niba ari intego dufite Imana idushoboze kandi tugereza ngo tubashe kuba amatabaza mazima. Ariko dusenge Imana, turagushimiye mucunguzi mwiza kugira ijambo duhaye mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ritubwiye yuko nta wakongeza itabaza ngo arihishire, ahubwo arishya ku gitego kugira ibyo ngo ribashe kumurikira abandi. Nakanatwe dushoboze ngo tubashe kuba urumuri ku bandi, tubashe kuba abuzuye imirimo myiza izatuma umwami wanjye mwiza, hari abifuza kumera nkatwe, hari abifuza umwami wanjye mwiza kumenya Kristo twakiriye ndetse bakamwizera. Umuntu wese wafashe umwanya wo kwirirwa imbere yawe muri kano kanya, reka umugire neza kandi umwungure, mwungure imbaraga, mwungure ibitekerezo mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwiwe, kugira ngo abashe kuba itabaza gishya mu gihe gisa nk'iki ngiki mu cyunguzi mwiza. Urakoze, mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Atamukomeze ube mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro byizweho nanjye Ideza John. Ndasaba umugisha w'Imana, Imana ibagire neza, kandi mbibutsa ko aya masengesho tuyasenga twirije ubusa, nkomeze mbibibutse, kandi tugasenga duhereye mu gitondo kuva saa 10:00 kugeza saa 12 za nimugoroba, umuntu agakoresha isaha y'igihugu arimo. Ndasaba tuzakuza kugira umugisha ukomeye wo kuba imbere y'Imana. Ndabifuriza ngo Imana ibagire neza kandi ibambike imbaraga, ibashoboze kuba amatabaza mazima, ibashoboze kuba urumuri, ibashoboze kuba icyitegererezo, ibashoboze kuba inzandiko zisomwaho ibyiza. Imana ibambike ubushobozi n'igitigiro byayo kugira ngo bikomeze kubakoresha ibyo gutwara imbere byose. Umugisha w'Imana ubane nawe muri byose. Shalom, shalom.